Ah nkuko bisanzwe rero uyu munsi twa tugeze ahantu hitwa kwa Nzovu iwe mu rugo Nzovu iwe mu rugo rwose noneho urabona ko Nzovu ubanza filme ibyo ukora rwose byara kuviremo umusaruro Rani byo nabona ngiyewe nararebye ndabwinke amafaranga ya filme ntacyo amarira yatunga abana ngo abishirishuye ndabwinke nkore umushinga wo korora inkoko hano sanze ni wanje namaze gutera imbere iyi nyubako aya mazuna yanjye sibyo mita nkora umushinga wo korora inkoko kuko urabona muri filme ushaka gukina bakagwemba ibyombi 15-20 ukamara ibyumwe bibiri n'andi mafaranga wabonye none sinzi uvu izi nkoko zose ni zawe izi nkoko ni zanjye nakoze umushinga wo korora inkoko norora inkoko nagira gute te n'amagi harimo izitera n'amagi gerageza kujyana ku isoko ndabona zishonje nangwa uzihereza none se Nzovu wenda nuvuga ngo aya ni amafaranga wagiye ukura muri filime uri gukina nagerageje nakinye filime bakampemba amafaranga zanjye ndanyacya kuri banke bigira ndabwinye ngo yiga umushinga wo gukorora inkoko izi nkoko rero nizo zibasha kunyishyurira abana amashuri abana bakarya n'amagi bakagira imibereho myiza ubu n'umugore wabo ari mu nzu nabo bari mu kandi kazi abari mu kazi nanjye nkorora ngerageza no kuzigurira umuceri kandi nabize umuceri nasi Nzovu ku muceri wenze cyane nkwibutse ko turacyari kuri Kasa TV aho dusanze Nzovu rwose agaburira inkoko ze Nzovu ndabona amaze gutera imbere cyane Nzovu none ntabanga ririmo ubuse buriya uyubagaho inkoko yiryara urabona aho kugira ngo ujye kugura inyama ku isoko cyangwa kugura inkoko abana banjye buri cyumwe ngerageza nkafatamo nk'imwe nkabagira abana banjye kandi abana banjye barya n'amagi nkagerageza no koroza abaturage duturanye rwose iyo mbonye n'umuturage ngerageza kumuha icyoro ubu nanjye ushobora kumuha icyoro se oya nawe nta kibazo munyamakuru nawe nuta rwose ndaguhamaga koko uza gutaha nibyo se ikibazo rwose n'amagi kandi n'amagi arahari umuretire n'amagi rwose uri butahane oya ndabona rwose inzobe isigaye iri kuyaga cyane ariko uri ku Imana bo mwene mu isi Yesu ari gukora Yesu wanyuma ku arimo kugira gukora igitangaza amafaranga rwose ubu ndayafite ku kwezi nshobora kubona umusaruro ufata amagi nkajyana ku isoko nko mu kwezi nshobora no kugurisha amagi y'ibihumbi 180 Nzovu niyihe nama wagira abandi bantu wenda batinya ibintu byo korora cyangwa usanga badakora bizinesi niyo nama wabagira ndagira inama cyane cyane abakira amafilimi nka bagenzi banjye bagakora akazi kamwe konyine agerageze banoro kuko korora ni byiza kuko umwana wawe ntiyakwicwa na bwake ufite amagi ntabwo wajya kumugaburira ibishyimbo iminsi ingahe ufata n'agakukuka ugateka ukamuha Nzovu ndabona rero ngusanze hano n'ubundi akavura kari kugwa ndumva nta kundi reka mbe nkuretse cyane buriya turi kumwe kuva tumenya aho utuye n'ubworozi bwawe tuba tuzagusura undangira n'abaguzi abaguzi nzankurangira rwose n'abashaka amagi hano ndayafite rwose ok mwibutse hano turacyari kuri Kasa TV aho tuba tugeze kwa Nzovu dusanze rwose yazoroye cyane sinakubwira Nzovu murabona ko bitangiye kuza buri buhoro burya ngo hano ni wanjye imvura yaguye Nzovu yaguye zirayo kurikira se burya komeza uzigira turi ko unaze ugamije Nzovu iriya nangira urama nawe iyo ujya korora rwose n'abana bazabijyana Nzovu urakoze cyane kuri Kasa TV n'ubundi n'ubutaka akora subscribe yawe kugira ngo kano kanya ujye ubasha kubana natwe umunsi ku munsi ciao ciao ni kwa Nzovu mu rugo